Bro, ni sawa. Turakwereka karitsiye z'inaha zose, hano ni muri karitsiye y'iwacu, sibyo? Ubona ko ari heza. Irangi n'ikirahure. Ni nziza. Sindumva nanashonje pe, singiye kukubeshya, ndashonje. Nanjye ndi kumva nshonje. Yego. Mm. Ubonye hano ahantu karitsiye yacu ari nziza. Eh? Umva, turakujyana ahantu heza tujya turira, sibyo? Hano hantu nanjye nzabahatuza. Yego. Nzabubakira ari ahantu. Yego se. Mm. Amafaranga se uzayakura he? Eh? Amafaranga uzayakura yo kuba? Nzayiba mama wawe, sinabonye se afite amafaranga Eh. menshi. Uzayiba mama? Oya. Niba ntabwo ari byiza. Gusa murabona nayakora hehe hano? Uzayakorera, uzashaka. Oya, ndarwaye, ntabwo najya ku kazi ndwaye. None se mba nkubwire, uzabanza ukire neza, ubundi nyuma uzajya ujya mu kazi, sibyo? Oya, buri munsi iyo ngiye mu kazi ngaterura igitiyo mpita ndwara. Tuzagushakira akandi kazi basi, sibyo? Keza. Batarakubiterura igitiyo, sibyo? Ariko mwaka gukora nk'ahantu haba ibiryo. Hari ibiryo ndetse mu rugo si bihari, tuzajya tubigura. Umva se, ako siko muba mugenda mwiruka mwebwe, vipi zanyu mama? Vipi zikuza udukanga? Ese Jabi, ni wowe? Ako se mani ko muba muri kunyiryaho, vipi mama? Amakuru? Ese Jabi, no. Basi nawe. Nta communication tugifitanye rwose. Kubera iki? Oya, si wowe. Nta n'ubwo ko wanadusuhuza. Ahubwo mwaraturakariye bigeze aho ngaho. Njye mwarantunguye, Jabi, ntabwo nari nzi ko ari kuriya muteye kweri. Nzi ko ari kuri. Twigendere se. Umva se, ako se mwagiye muri Ah, umva ariko. ah, ah, Jabi, please. Ariko ntimukarakare, Jabi, mwa. please. No. Twararangizanye. Imodoka itabagonga. Ah, ah. Ariko nta byo kurangizanya mama. Jabi, twararangizanye. Rwose pe. Umva se. Namwe Ako se reka mbabazi. Iki se? Tubaze. Nta n'imbabazi se muduha? Ako Jabi, Mwadusabye tekereza se? ntabwo twari tuzi ko mwatinyuka. Oya. Ni kubikora mani hari Ko impamvu mwaba yari muri ko si yabiteye. umuntu. Jori, mwambabariye basi. Tubizere ngo muri abashuti bacu, muze mu rugo Nuko ibintu mutunyweshe n'inzoga mu rugo, banatubwire nabi, nimurangiza muhemukire mugenzi wanyu kuriya. Mbabarira byibura. Jabi, nta kintu waza umbwiye, twararangizanyije, mwaraduhemukiye, mwaradutengushye pe. Nta n'imbabazi nema se baba? Ukuntu nagukundaga. Wagize ute? Ukuntu nagukundaga. Warankundaga? Nimwe bireba, wambabariye. Warankundaga ugakora ibintu nka biriya? Gusabye imbabazi simubikuye ku mutima cyangwa izindi. Warankunda. Gusa naragukunda. Cyakoze mwarakoze, mwatumye, umva, ntabwo wabyumva. Wamubonye? Uramwibuka? Zamura amaso murebe neza, uramwibuka? Kumubona. Ndamukunda, niwe nkunda, niwe nahaye urukundo rwanjye. Serious? Serious. Nturi gukunda? Niwe ndi gukunda. Noneho bivuze ko nta mbabazi? Basi turakubabariye, haguruka, ibindi ni ibikureba gusa, ariko nyine umenye ko twarangizanyije. Sisi, tugende. Ntabwo nari nzi ko mwandakariye. Natwe ntabwo twari tuzi ko wakora ibintu nka biriya. Ariko reka nkubwire, sibyo? Ngusabye imbabazi ngarazihabwa, sibyo? Ibi nakubabariye. Oya, ariko biriya bintu ntabwo byari bikwiye, sibyo? Kwivumbura kuriya. Namwe Ahubwo si ntabwo mwebwe ibyo mwari muri gukora byari bikwiye. Sorry basi, mumbabarire. 1000? 1000. Mufate umuntu mumukubite mu Se mbwire, mwari mubuze amafaranga? Kubura umunsi ko mu minsi tujya tubura Ese amafaranga. kugira mufate umuntu, noneho nta nubwo abarusha imbaraga muri Uzi- babiri. Uzi babuze ubumuntu. Cyakora Hamanira ziriya makangura. Ariko buriya wagenda nkabwira ko iwabo w'iriya nyana y'imbwa bamushaka, ntiyabyumva, ntibabyemera buriya. Sha, ukuntu nta mukobwa ukuntu namukundaga se sha, none ngo ngasigaye akundana na kavamahanga mana. Reka nze ngende mbabwire ko iwabo wa kavamahanga bari kumushaka, wenda barabyumva, batandukanye nanjye mbonere ko ndi gusaba imbabazi bakanca amazi byahatari kubera bari kumwe na kavamahanga. Ko sha, kavamahanga. Rwose narabanze, ntabwo ushobora kubikora. Ko se wowe urwaye iki? Urwaye ni Ya, uragira ngo wongere unkubite nka cya gihe? Nta kibazo ariko Ikihe dufitanye. kibazo? Gusa nyine iwabo wa kavamahanga bari kumushaka. Babikubwiye se ko bamushaka? Oya, ntabwo nagenda. Utumye. Ariko ubwo ko wagiye uzi ko usize nyoko, wamubwiye aho ugiye, reba iminsi umaze. Sinigeze. Ubu nyoko ntabwo ahangayitse kubera ko Hanyuma se akubuze? ko wari ugiye Hanyuma se ko wari ugiye kumwica? kumwica, ariko umuvuga ko wamushyize. Eh? Se wambonye umwishe? Buriya se Nawe ntabwo uri yari gukora iki? Twari turi kumuhana, ariko ntabwo twari tugiye kumwica. Mushinzwe kumuhana se muri mama we? Iyo yakoze amakosa nyine Yego. turamuhana. Umuntu abyara umwana uzajya Uzagenda umubwire ko ameze neza. Se ako se waretse Tugendere. kunyiryaho? Ahantu nabaga se mu rugo ko mutambaga umuceri, ahantu bakaba bampa umuceri, urabona njye nasubira mu rugo? Genda ubabwire yuko ameze neza. Genda. Meze neza. Jabi, Reka nkubwire. umbwire iki se? Genda. Nureba ukuntu nyiriyeho. Iki wankora iki? Nariba. Jabi, twarabubahaga, twafataga nk'inshuti zacu. Murazi twarabakundaga nk'inshuti zacu. Ntabwo twari tuzi ko mwakora Mukora ibintu biriya bibi. bintu kweli. Genda ubabwire ko ameze neza. Twagira ngo narabiciye mwana. Genda ubabwire Ubabwire ko umeze neza cyane, niba ushaka uzaze mu rugo narebe. Bro. Ni sawa. None se umva, muvuye se muragenda? Bro, tugiye gutembereza akavamahanga. Nese bro, umeze ute? Uriwe gute? Yes man, ubundi kuva mu kazi. Kavamahanga aragusekeje, umva natwe yaje adusetsa ngo azatwakira ama etaje, reka reka. Mvuye kumutembereza he? Turi kumutembereza karitsiye yose nyine. Ahubwo Arara reka yimenye. tugende, siko turasubira. Ahubwo turasubira muri Nari karage. bitiwe kumwe, sibyo? Wibuke utuzanire ka kantu. Nanjye ndarira ka kantu.